Murakoze ngira ngo njya muri Etoile de l'Est muri Etoile de l'Est naye yavantiye numvaga mbishaka kugira ngo njye muri iyo ekipe yari iri muri zone itari nziza narabibonaga ariko nkavuga ngo reka njye kuri iyo pressure nkore ndebe ko iyo ekipe nayisova yari ekipe nshya mu cyiciro cya mbere navuga ko uwo mwaka wari uwo kwiga kuko buriya ni byinshi abantu bavuye muri deuxième division baba abakinnyi baba ubuyobozi ni byinshi baba bagiye guhura na byo bwa mbere muri rusange rero birayanjye navuga ko iri hagati ntabwo yabaye nziza arafi navuga ko ibaye mbi kuko wendi iza kuba nziza cyane ntabwo tuba tumanutse mu cyiciro cya kabiri navuga rero ko itabaye nziza ariko harimo ibintu bikeya byo kwishimira twagiye tugeraho byaha ekipe umurongo cyangwa se imbaraga zo gutegura sezitaha yo muri deuxième division baramutse babigendeyeho ku buryo byabafasha wenda kudatinda mu cyiciro cya kabiri kuko ubu bakinaga icyiciro cya mbere nyuma y'imyaka igera kuri 20 cyangwa sirenga bari mu cyiciro cya kabiri ntekereza ko icyo gihe bamaze mu cyiciro cya kabiri byaba byaragize na impact kugira ngo uyu munsi bahite basubirayo batamaze sezirenzi navuga ko ari experience ni experience et puis n'abantu bahuye n'ibibazo cyane cyane muri preparation kuko babonye igihe gitoya babonye itike yo gukina mu cyiciro cya mbere nko muri deux semaines cyangwa une semaine et demi icyiciro cya mbere gihita gitangira ntabwo rero bigeze babona umwanya uhagije wo kwitegura neza kugira ngo bazabashe ku resista muri première division iba ari urugamba rutoroshye hanyuma ni experience yaba mu bakinnyi harimo umubare munini wari uri mu kina division yabo ya mbere ndetse n'ubuyobozi hari ama detail menshi urebye ubona nabo iyo experience baba ntayo bari bakagize ntekereza rero ko ahanini ibibazo byabayemo nibyo ngibyo nicyo gitumye ahanini resulta z'ibizingizi umutoza umaze igihe mu cyiciro cya mbere ariko hari amakipe ajya amanuka agahitamo kugumana abakinnyi n'umutoza wowe ku giti cyawe bawuta urimo uravuga uti bazakore ku buryo badatinda yuka nza nkumvikanisha ko mutazajyana cyangwa biranashoboka ko mwajyana ukabakurayo simbizi biragoye guhita mbivuga aka kanya ngo tuzacana nabo cyangwa ntituzajyana biragoye umuntu aba afite byinshi muri pula yiwe ntabwo nahita mbyemeza nonaha ko twazakomezanya ariko nabagira inama y'uko mu bakinnyi bari bafite abo bafitanye amasezerano kuko hari experience ubu bamaze kugira bagerageza kubagumana hanyuma bakaramforusa kugira ngo batazatindayo njyewe nari mfite amasezerano yo kurangirana n'iyi sezo ubu amasezerano yanjye na Etoile de l'Est ararangiye ibizaba ejo simbizi ni ugutegereza tukareba ibyo byatekereza ko ni byiza gushakisha amakuru abantu bakayamenya ariko ntekereza ko ibyo ni ibintu biba bigomba gutangazwa n'abantu babiri soit ni jyewe cyangwa ni AS Muhanga nimba ari AS Muhanga yabitangaje yarambeshye
jyewe ku giti cyanjye ndatekereza ko ntarabitangaza gusa amasezerano yanjye ararangiye muri Etoile de l'Est aho najya hose ni uburenganzira bwanjye nshobora gukomeza muri Etoile de l'Est peu importe ko bigiye muri deuxième division ntabwo ari igihe wa mbere waba ubikoze narigeze no kubikora muri AS Muhanga njya muri deuxième division nta gitangaza kirimo byose ni akazi ni football niyo passion nta gitangaza cyaba kirimo ariko kugeza kuri uyu munota amasezerano yanjye yashojwe nta muntu n'umwe turumvikana akazi ke mu gihe kizaza